Ibyabaye ku mukobwa wanjye rya joro, yaje no kumushinyagurira, kwica akanagushinyagurira, biba buri joro. आज के बाद तू भी कभी उस तरह Nyuma y'uyu munsi ntabwo uzongera kwibagirwa rya joro ibyo mwakoreye umukobwa wanjye. Hari ukuntu abantu bakora icyaha, urukiko rwabanaguraho icyaha, bagakomeza bakidegembya bakora na cya cyaha. को याद करेगा। Guhera uyu munsi ugiye kujya utekereza ririya joro buri munsi, unicuza impamvu wafashe ku ngufu. Nawe ndakuremaje, ndimanukiye. Hey, ni mama. चिल्ला रहे थे तुम लोग? Harya rya joro mufata umwana wanjye ku ngufu mwasakuzaga muvuga ngo iki? बुला अपनी माँ। Mwafashe umwana wanjye ku ngufu mumubwira ngo hamagara nyoko, ngo ngaho se hamagara nyoko, siko mwamufashe ku ngufu mumubwira? आगे उसकी माँ। Rero mama we mwavuze ngo ahamagare naje, yarampamagaye naje. Cyo. Byamufashe ku ngufu bimubwira ati hamagara nyoko se, hamagara nyoko. Uyu nawe aramubwiye ati nyoko mwambwiraga ngo ahamagare naje, nitabye, reka nze mbiyereke. Urumva urwego uyu mubyeyi ariho, ahita acaho. Bimugendekeye bite se kasazi? Sinzi. Emotional हो गया। Ah, uyu mwana rwose afashwe n'ama emotion kubera mbonye naramwigishije. मैं चलती हूँ, get well soon. Yeah. Katorori amusigira n'imbuto za pome hano, akomeza azibona bwanuke. Kumbe dore umwana yicaye hano, hari ako yakiriye kuri message ye. Yabonye message igaragaza ko ba bavandimwe bamufashe ku ngufu ari babiri, ni ababyara, umwe ngo yaroze mugenzi we. Aha umwe arafunze, undi yarozwe mu bamfashe ku ngufu. Umwana akomeza kwishima. Aha abakaritasi bamfashe ku ngufu, Imana iri kubiho, iri kubitura, ihora ihoze. Kumbe ni mama ubirimo. Of course, of course. Kumbe dore muzehe yigiriye mu kazi, ntazi n'ibyabaye. Please be there on time. मैं गाड़ी में बैठ रहा हूँ। Ya, nicaye mu modoka. Iminota 15. Kumbe umwana yandikiye papa ati papa, ndabona usa neza. Yeah.